Utangiye kwiriza se? Utangiye kwiriza? Wari warira? Reba hano, wari warira? Umwana yanjye, reba, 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 reba aya ngaya, aya ayibona. Hajya ngo uri umunyamategeko, ngiye kuyagukamamo aya mategeko, nyagukamemo, nyagukamo. Ntabwo ndumva ni gute wowe utinya kukaza umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, uzanywe no kuneka Rugema. Ah! Kuki? Mbwira, niki cyakuzanye muri uyu muryango? Mbwira, niki? Mbwira, mbwira, niki? Ntabwo naje kubagambanira, Ruge. Mbabarira ni ukuri. Muri hano. Ngo ntabwo waje kugira gute? Ntabwo naje kubagambanira. Ntabwo waje kugira gute? Ntabwo naje Ngo ntabwo waje kugira gute? Ntabwo waje kugira gute? Ntabwo naje kubagambanira. Mbwira, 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 ngo ntabwo waje kugira gute? Ntabwo naje kubagambanira. Ruge, wambabariye koko? Ndakwica, ndakwica, ndakwereka ko uri umunyamategeko kurenze, ndakwereka ko uri umunyamategeko kurenze. Naguhekenya, ndaguhekenya, ndakwereka ko murengeje amategeko. Ceceka gusa. Ukifata ukaza ngo uje kuneka. Ntabwo naje kukuneka. Ibyo wamvanyemo byose, amagambo wamvanyemo, amabanga wamvanyemo, urayamenya, ntabwo uyaruka, urayamenya. Nta soni. Basi wambabariye? Kino ngira gute? Ndakwica gute, mana yanjye we? Ndakwica gute? Nipanga ngende nkata ku urwara ugutwi, mvanaho nshyira hariya ku ruhande. Sa n'igisongo cyaka umuriro kunyuze mu kanwa. Ndakwica gute? Bakunzi b'inzira n'umusanda, bashuje aho muherereye hose, nkomeje kubona kanga ibintu bitoroshye. Nkomeje kubona ko umugore wa kamarade ari mu mazi abira, Rugemwa agiye kuba yamwica. Ese noneho bigiye kuba byagira bite kango bita Rugemwa yirahiye akavuga ati: "Ngiye kukwica, nimba ndakwica ute simbizi, gusa ngiye kuba nakwica." Ese biraza kuba byagenda bite? Ese umugore wa kamarade ari bwaze kuba yacika Rugemwa? Nawe amatsiko ni menshi kandi n'amatsiko yakwica ari gusa uri kwibazwa ibintu bigiye kuba byagira. Gusa ngiye kuba nakumara amatsiko kandi agiye kuba nakubwira ibigiye kuba byakurikiyeho byose muri ino filime nzira n'umusaruro. Bigeze aha ngaha bwa mbere, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe, ubundi ukajya no muri comment ukagira ijambo rimwe ubwira Rugemwa. Ndagira ngo ujye muri comment rero ugire ijambo rimwe ubwira Rugemwa kugira ngo Rugemwa abashe kumva yuko atakwiye kuba yakwica umugore wa kamarade, ndetse akwiye no kuba yagira ubwoba. Nawe jya muri comment rero ugire ijambo rimwe umubwira kugira ngo utwereke ko nawe wakurikiranye ino filime nzira n'umusaruro kandi wifuza yuko n'umugore wa kamarade abatamwica, ndetse wifuza ko n'umugore wa kamarade acika Rugemwa. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Amatsiko ari menshi, ndetse amatsiko benshi yabishe, ndetse agahenda benshi kabishe. Mukimara kubona ko umugore wa kamarade afashwe, ndetse mukimara kubona ko umugore wa kamarade bamuvumbuye, bigiye kuba byagenda gute kango bita Fabiola akomeje kuvuga ati: "Mureke kumukubita, tumanze tumukuremo amakuru"? Ese umugore wa kamarade yabasha kuba yababwira ahantu kamarade ndetse na Emile bari? Ana amatsiko ni menshi, gusa ugiye kubona kanga ibintu bigiye kuba byaryoha. Ngiye kuba nakubwira ibintu byose byakurikiye, ndetse ngiye kuba nakumara amatsiko, ndetse ngiye no kuba nagusubiza ibibazo byinshi bakomeje kugenda bibaza muri comment. Nyamuneka rero nta kindi kintu usabwa usibye gukanda subscribe, ugiye dukomeza kubana kandi tujye dukomeza kugenda dusobanukirwa neza ino filime Inzira y'Umusaraba. Njye mugiye kubana, ushatse wanyita Tik Blaze, ngwaye ikaze. Mwamajije kubona kango bita Rugemwa umujinya wamwishe, ndetse Rugemwa ari kuvuga ati: "Ngiye kuba nakwica, gusa uko nkwica simbizi, nafata igisongo gishyushye nkagucisha mu mazuru, gusa ngiye kuba nakwica." Ese biraza kuba bijyanye bite kango bita Rugemwa yarakaye, ko navuga ko Rugemwa umujinya wamurenze, ko navuga ko Rugemwa ari kuvuga ati: "Ngiye kukwica igihe cyose waje kuneka"? Se niki cyatumye uza aha ngaha? Angira ngo ko ibyo bibazo byose Rugemwa ari kugenda byibaza, ndetse Rugemwa yari yarakaye afite umujinya mwinshi. Ese bigiye kuba bijyanye bite? Kari benshi musigaye mwibaza muvuga ati: "Bigiye kuba byagenda gute?" Benshi musigaranye agahinda, ndetse abenshi musigaranye amaganya muvuga ati: "Noneho bigiye kugenda gute ko turi kubona Rugemwa?" Rugemwa yari haze, ko turi kubona ko Rugemwa yarakaye, ndetse ko turi kubona ko Rugemwa agiye kuba yakwica umugore wa Kamarade. Noneho Kamarade aramutse abimenye byagenda gute? Akeneye ko Kamarade aramutse amenye ko Rugemwa yashimutse umugore we, noneho mwabona umujinya wa Kamarade, mwabona ko Kamarade nta bintu by'imikino. Amambere bafashe gutya, bafashe Anita, ubundi baramushimuta, kandi yarakundanaga na Emile. Mwabonye ibintu Emile yaje gukora, ndetse mwabonye n'uburyo Emile ndetse na Kamarade bageze aha ngaha kwa Rugemwa, ubundi bagatema Rugemwa, ubundi bakamumena umutwe, ubundi bakawugira nk'igihaza. Ngira mwarabibonye ibyo byose, gira abantu mwagiye mukurikira, mwagiye mubibona. Binavuga ko ngo bita Kamarade aramutse amenye yuko Rugemwa yashimuse umugore we, wahita ubona intambara idasanzwe yaba igiye kubera aha ngaha kwa Rugemwa, wahita ubona ibintu bakorera Rugemwa. Ngira ngo ubonye ko Rugemwa abigeze kumuha isomo, gusa Rugemwa wagira ngo ntago ajya yumva. Rugemwa agira ngo uri kubona kanga yari yarakavuga ati: "Ibintu bankoreye nanjye ngiye kuba nabigukorera." Ese noneho Rugemwa ari bwaze kubigenza gute, ko navuga ko bita Kamarade ndetse na Mire bagiye kuba bamwataka, ndetse bagiye kuba baza noneho nta mikino, ndetse bagiye gufata Rugemwa bakamushimuta, ubundi bakajya kumukubita, ubundi bakenda kuba bamwica? Ngira ngo ngiye ko ngo bita Emile ndetse na Kamarade bavuze ati: "Rugemwa ntabwo akwiye kujyanwa muri gereza ngo ajye kurya imisoro ya leta, ahubwo akwiye kuba yapfa, nta kindi gihano akwiye." Ngira ngo ngiye kubwo Kamarade ndetse na Emile bazaga ngaho kwa Rugemwa, baje bafite gahunda yo kwica Rugemwa, gusa navuga ko bita Fabiola ameze nkaho yagize gutya gatabara. Ubwo Fabiola yazaga akavuga ati: "Muri bubiki," ugahita ubona ko bahise bahunga bakihisha, bari bagiye kwica Rugemwa. Navuga ko uwo bita Fabiola ari we watabaye. Navuga ko rero ngaho bita Rugemwa ameze nkaho ari gukangura intare yari imaze igihe kirekire itamwataka, gusa agiye kubona ko ibigiye kumubona noneho ari agahomamunwa. Ese bigiye kugera gute kuri Rugemwa? Navuga ko ibyo ari gukora ari kubikora atatekereje yuko uwo ari gukubita, uwo ari kugira nabi, ari umunyamategeko we, ndetse ashobora kuba yajya mu rukiko, ubundi akamukora ibidasanzwe, ubundi akamukorera agashya. Dore ko navuga ko uno mugore wa Kamarade ari umunyamategeko, kandi ari we wari umeze nkaho ari kuburanira Rugemwa, gusa ugiye kubona ko ahangaha bita Rugemwa ari kwirahuriraho amakara ashyushye. Ese biraza kuba byagenda bite nawe ko amatsiko yakwishe, ndetse amatsiko yakurenze? Gusa ugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byagaragaramo ari ibintu bidasanzwe, ndetse mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, dore ko mwamajije kubona kanga ibintu bitoshye, mwamajije kubona kanga ibyo kwa Rukemwa nabyo bikomeje kuba byahindura isura isaha ku isaha. Ese biraza kuba byagenda gute? Biraza kuba byarangira gute? Ese umugore wa Kamade ari bwaze kuba yacika? Ese Kamarade naramuka abimenye biraza kuba byagenda bite? Ibyo byose nibyo ngiye kuba nakubwira, ndetse ngiye no kuba nakubwira agashya kabashije kuba karanga ino filimi Inzira y'Umusaraba. Mbere yuko dukomeza, nagira manze musaba akantu gatoya cyane. Nyamuneka ndagira ngo umanze urebe ino trailer. Bakunzi ba filime nyarwanda, nyuma y'uko Kigali Youth Talents bateguriye filime zagiye zikundwa nka Ibara ry'Urukundo, Amazina yabike mabuja. Agahinda k'Umwana, noneho ikuzaniye filime y'akataraboneka yitwa Intimba y'Imfubyi. Ni filime ivuga ku mukobwa witwa Serine wabyariye iwabo, afata umwanzuro wo kujya i Kigali gushaka amaronko, none imyaka 10 irashize, none aragarutse. Mami. Ese indaya niko ziteye? Ni uko nguko usigaye umeze? Mariseri, seri, seri. Serine bamwimye umwana we. Mami, uramumpa cyangwa ntabwo umumpa? Mpita mu mutima nkurikire. Urampa umwana wanjye cyangwa ntabwo umumpa? Mbega umubyeyi utagira umutima! Birangiye ahaye papa Serine gatanya kugira ngo inyungu zose azikubire. Umubyeyi nka papa wanjye, nka se wa Serine, nka sekuru wuriya mwana, urahunga. None se ko ubucamanza bwadutandukanije, umwe akajya iwe, undi akajya iwe, iwe se sinjya mpajya nshaka uwo mwana akamumpisha? Serine afashe umwanzuro mubi wo kujya mu bapfumu kugira ngo abashe kubona umwana we, ariko ntazi yuko umupfumu afite gahunda yo gutamba umwana we. Wakabonye, wakabonye. Yego. Ehehe. Egera hano. Ese Bwenge namenye yuko Serine ari mama we bizagenda bite? Ese mama Serine we ni izihe nyungu yaba akurikiye kuri Bwenge? Mvugishijwe. Uyu mupfumu we ibye bizagenda bite? Kurikirana iyi filime igushe kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Kigali Youth Talent. Manuka muri comment twayipininze, ni comment ya mbere, ukike ukore subscribe, ubundi uryoherwe. Episode ya mbere yahageze, Intimba y'Imfubyi. Uvugisha uriya mugore wawe ngo ni mama Hano Serine. gatuye ntabwo. Mu mwana wanjye, kuko atari ibyo ngibyo. Ariko Okay, yes, ngayo nguko ni agafilime keza cyane, ndetse n'agafilime kagiye gutangira gucira mu minsi mikeya cyane. Ku bantu mwakunze ino filime Nzira y'Umusaraba, ni nayo ntizagucika, ko ni filime yatangiye gusohoka, agace ka mbere kamaze kuba kagera hanze. Nawe nyarukiro ubashe kuba wakwira ijisho, ubundi ukomeze kugenda uryoherwa na filime nziza ziryoshye cyane. Ese noneho bigiye kugenda gute kangaho bita Rugemwa? Muri kubona ko Rugemwa yarahiko, muri kubona ko Rugemwa umujinya wamwishe, ashaka kuba yakwica umugore wa Kamade. Gusa aramutse yagize gutya. Agakoza n'ugwara ku mugore Kamarade, umugore Kamarade akagira gutya agacika igisebe, ubundi Kamarade akabimenya. Wareba intambara ikomeye cyane ubita Kamarade yateza ahangaha kwa Rugemwe, abona ibindi Kamarade ndetse na Emile bakorera ahangaha kwa Rugemwe, agira ngo uwo bita Rugemwe ntabwo ajya abona yuko Kamarade ndetse na Emile atabura no gukinishwa. Ntabwo yabonye ko Kamarade ndetse na Emile nta mikino bagira. Ngira ngo wabonye ibintu bamukoreye, ndetse wabonye ukuntu bamumenye umutwe bamuziza Anita. Ngira ngo wabonye ko ibintu bamukoreye, kandi ahangaha navuga ko noneho ibyo Rugemwe agiye kuba yakora bigiye kuba byamugiraho ingaruka ikomeye cyane. Ese noneho bigiye kugenda gute? Ese umugore wa Kamarade ari bwaze kuba yacika ko muri kubona akanga bita Rugemwe yamajije no kuba yamushimuta? Biraza kugenda gute? Ese Kamarade azamenya yuko n'umugore we yashimuswe na Rugemwe? Azabimenya? Ese azabimenya bigenze gute, ko twabonye ko Kamarade atazapfa kumenya, ndetse bizagorana kugira ngo abimenye? Noneho bizagenda gute kangaha ibintu bigiye kuba byaryoha, ko benshi mwe mufite amatsiko, ndetse benshi mukomeje kwibaza ukuntu bigiye kugenda, ko mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byageraho biryoshye cyane, kuko mwari mumaze igihe kirekire mwibaza muvuga ati: "Zino filime bizagenda gute? Izarangira gute?" Ibyo mwari mutegereje yamabwire ko bigiye kuba byagaragaramo, kandi mugiye kubona ko Rugemwa ibyo ari kwigira byose ibyo bigiye kuba byarangira nabi, ndetse Rugemwa bigiye kurangira ajyanwe muri gereza, ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze. Dore ko navuga ko Rugemwa gukubita uno mwavuga, kugira gutya akakubita umwavuga wamuburaniraga, ndetse umwavuga yagiraga gutya agatuma akamubwira ati: "Genda uhagarike urubanza." Rugemwa ari gukora ikosa rikomeye cyane, ku buryo uno mwavuga nawe agiye kuba yamukorera gake, ndetse uno mwavuga nawe agiye kuba yagira gutyo ubundi akamwihoreraho. Ese bizagenda gute kanganaho mumajije kubona ko ibintu bituruka, mumajije kubona kangaho kwa Rugemwa naho ibintu byakomeje kugenda biba induru, ndetse byakomeje kugenda biba intambara? Ese mama Iribagiza naramuka agize gutya akamenya yuko umugore wa Kamarade yashimuswe, biraza kuba byagenda bite? Kubona ko kwibaza muvuga ati: "Ese umugore wa Kamarade ko yamajije gufatwa, bizagenda gute? Ese azacika gute?" Ku bantu mwakomeje kugenda mwibaza icyo kibazo, ndagira babwire ko uhanga bita mama Iyibagiza agiye kuba yakekisha uno mugore wa Kamarade, ndetse mama Iyibagiza agiye kuba yagira gutyo ubundi agahamagara Kamarade akamubwira yuko umugore we yashimuswe. Ese bizagenda bite kangaha uwo bita Rugemwa akazaba kamuhoye, ko navuga ko bita Rugemwa ibyo bizaba bigiye kumurangirana nabi, ndetse Rugemwa ibyo ari kwikora byose mugiye kubona kanga bigiye kuba byarangira nabi? Ese bigiye kuba byagenda bite kanga mwabashe kubona ko nyirantambara yagarutse, ndetse nyirantambara yagarutse afite umujinya, ndetse nyirantambara mwabonye amagambo yabwiye, aramubwira ati: "Wandasiye umwana, washaka kukunyicira umwana." Ubona kanga bita nyirantambara yarakaye, gusa ibyo ari kwigira byose ntabwo azi yuko bita mama Kaye ndetse na mama Iribagiza bari bagarutse, kandi baje nta mikino, ndetse baje bariye karungu. Ngira ngo ubonye kanga bita mama Kanya nawe yagarutse ameze nk'ivubi. Ngira ngo ubonye kwanga bita mama Kanya yagarutse afite umujinya, ndetse afite n'uburakari, ku buryo noneho nta mikino, nta n'ikintu cy'ubwoba kigira, inyama y'ubwoba ameze nk'aho yayineye. Ese bigiye kugenda gute naramuka ahuye na nyantambara, ko mugiye kubona intambara idasanzwe, ko mugiye kubona intambara y'amagambo, ndetse intambara y'umunwa ahangaha kwa nyantambara, cyane yuko na mama Iribagiza nawe ari ahangaha, ko mama Iribagiza nawe ari hano kwa Rugemwa? Noneho bigiye kugenda gute, ko navuga ko na Rugemwa nawe ibyo ari kwigira byose agiye gutangira gushwana na nyirantambara, ndetse agiye gutangira guhangana n'umugore we yishakiye nyirantambara? Biraza kuba byagenda bite, cyane yuko nyirantambara yavuze ati: "Ninamuka agize ibyo menya, ninamuka amenye yuko wambeshye, ninamuka amenye yuko ufite undi mugore, nzakwereka yuko nta mikino kandi sinzongera kukwizera habe na gato." Rero mugiye kubona ko ahangaha nyirantambara atazongera kwizera Rugemwe, ndetse nyirantambara agiye kubona ko Rugemwe afite ibintu byinshi yamubeshye. Ese bigiye kuba byagenda bite? Rugemwe azajyanwa mu rukiko? Ese Rugemwe najyanwa mu rukiko azakatirwa imyaka ingahe? Ese uri kumva Rugemwe akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe? Nk'umuntu wagiye ukurikirana ino filime, ndetse wabonye ubugome Rugemwe yagiye akora, ndetse wabonye amadega yose Rugemwe yagiye akora, ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Rugemwe, utubwire ati: "Ndikumva Rugemwe akwiye kuba yakatirwa nk'imyaka 10," cyangwa "Rugemwe ndi kumva akwiye kuba yakatirwa ugwa burundu," cyangwa "Ndi kumva Rugemwe akwiye kuba yakwicwa." Ushobora kujya muri comment ukatubwira uko ubyumva, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza, kandi ibintu birusheho kuba byaguma kuryoha, kandi ukomeze kugenda utwereka yuko ukomeje kugenda dukurikirana kandi ufite amatsiko menshi, kubera ko mba naje ahangaha ngo tubashe kuba twakwigana, ndetse mbashe no kuba nababwira ibyakurikiyeho byose. Kuba mukomeze kugenda mubaza muvuga ati: "Ese kubera iki ibintu bigaragara muri ino filime ziri umusaraba uko bitubwira? Ubimenya gute? Ubibona gute?" Ndagira ngo usubize nkubwira yuko ibintu byose bibera muri ino filime ziri umusaraba akenshi mba ndimo ndabireba, kuko ni njyewe ufata sound, ni njyewe ufata sound, ifata amajwi y'ino filime ziri umusaraba. Urumva rero ko ibintu byose biba byagiye bibera mu byinshi mba mbizi. Niyo mpamvu nanjye mba nkubwira ati: "Nyabuneka jya ugerageza ukande kuri iyo buto ya subscribe, kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana," kandi nkungiye nkomeza kugenda mbona yuko ndi kumwe n'abantu, kandi njye nkomeza kugenda mbona yuko namwe munkurikiranye, kandi mujye mukomeza kugenda munyereka urukundo rwanyu, kugira ngo nanjye nze nze aha ngaha mbabwire ibyakurikiyeho byose. Kuko nyabuneka buriya amatsiko ni mabi, amatsiko ashobora kuba yakwica, cyangwa amatsiko akagutera ikindi kibazo. Wari uzi ko ushobora kugira amatsiko, waryama bikanga, warya bikanga, kubera amatsiko ufite ushaka kugira ngo usobanukirwe? Gusa aha ngaha nanjye ndaza. Nkagerageza kukumara amatsiko ndetse nkagerageza kukubwira ibyakurikiyeho byose kugira ngo ubashe kuba waryama neza ndetse ugasinzira, kubera ko ndabizi ko ari benshi mwihebeye ino filime ziri mu, kandi ndabizi ko ari benshi cyane mukunda ino filime ku rwego rutangaje, ku buryo muyibona ubundi mukayireba mwishimye ndetse benshi mugaseka. Gusa uyu munsi anavuga ko benshi yarangiye mufite agahinda, ndetse benshi yarangiye muri kuvuga ati: "Noneho bizagenda gute? Noneho umugore wa Kamarade biramurangiranye." Mubona yuko ahangaha ubu Rugemwe nawe yari yarakanyira mwumye ko Rugemwe yabwiraga umugore wa Kamarade ati: "Ngiye kukwica. Igihe cyose wamaze uri kuneka, nanjye ngiye kukwica. Gusa uko ngiye kukwica, ngiye kukwica nabi." Uvuga uwo bita Rugemwe yavugaga ati: "Ngiye kukwica ngukuyeho uruhu ku rundi." Mwumva kanka bita Rugemwa yari afite ubugome bwinshi cyane bumwuzuyemo ndetse n'umujinya mwinshi cyane. Gusa urumva ko ahangaha noneho ibya Rugemwa nabyo bigiye kuba byagenda nabi, ndetse Rugemwa ibyo ari kwigira byose ndetse ibyo ari kwikina byose, mugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda nabi cyane. Gusa ku bantu mukomeje kwibaza muvuga ati: "Se umugore wa Kamade azacika gute?" Mwumva ko nabashije kubabwira yuko umugore wa Kamade agiye kuba yacikishwa na mama Iribagiza afatanyije na mama Kanyana. Urumva ko ari ibintu biraza kuba byagenda neza, kandi ari ibintu biraza kuba byabatungura cyane, kandi bisi biri bwaze kuba byabashimisha, kuko muri kubona kango bita Rugemwa ari inyamaswa mbi cyane, ndetse Rugemwa yarakaye. Gusa navuga ko Rugemwa nubwo ari kuvuga ngo agiye kuba yakwica mama Iribagiza, mugiye kubona kango bita Fabiola we adashaka yuko sorry, mugiye kubona kango bita, sorry gato, ibintu biba bikomeje kugorana cyane, kuko ahangaha ibintu biba biri kugenda kubera ibintu byinshi mba nzi kuri ino filime zirimo ndetse n'ibyo mba nagiye mbona, hari igihe mba njya kubabwira ibintu kumva birivanze. Gusa mujye munyihanganira, ntago ndi robot, ndi umuntu, nanjye mba ngomba gushyirira ku murongo nkabivuga mbitondetse neza kugira ngo ntagira ikintu mbabeshya. Mugiye kubona n'ubwo ahangaha Rugemwa ari kuvuga ati agiye kuba yakwica uno mugore wa Kamarade, mugiye kubona kango bita Fabiola nawe agiye kuza akavuga ati: "Buretse ibyo uri kwivugisha byo kumwica, byihoreye, ubundi tumanze tumukuremo amakuru, tumanze tumenye icyo umwanzi wacu atekereza." Gusa nta kindi, nta zindi mpuhwe Fabiola afite, ahubwo ni ukugira ngo bamanze babaze uno mugore kugira ngo babashe kuba bakumva nimba Kamarade ndetse na Emile bari kumwe, cyangwa bamenye ahantu Kamarade yashyize Anita, kuko mwamajije kubona kanga aho bita Are nawe nta mikino, ndetse Are yarakaye ndetse arafite umujinya udasanzwe. Yavuze ati: "Kugira mbashe kuba nabareka nuko mugomba kugira gutya mukansubiza imitungo yanjye, ndetse mukansubiza amafaranga nabatayeho, ndetse n'amafaranga yose najyanye aha nagiye mbaha, ubundi nkabarekera umwana wanyu ndetse nkabaha amahoro." Gusa mwabonye kanga bita Fabiola we atari kubyumva, ndetse Fabiola afite ubwoba. Arumva ko Fabiola, kubera ko afite ubwoba, ari kumva yuko n'umugore wa Kamade azi ibijyanye na Emile ndetse na Anita, ndetse azi n'ahantu Emile ndetse na Anita bari. Urumva rero ko hanga bita Fabiola, kubera ubwoba afite, akeneye kugira ngo akuremo amakuru uno mugore wa Kamade abashe kuba yagira ibyo amwibariza. Rero mu kubona ko ahangaha agiye kuza avuga ati: "Reka ibyo uri kwivugisha ni biki, reka kumwica, ubundi tumanze tumukuremo amakuru, ndetse tube tunamushimutse, tuzagire byinshi tugenda tumwibariza." Ese noneho bizagenda bite? Kamade nawe akamenye yuko umugore we yashimuswe. Noneho bizagenda bite ko intambara izaba itangiye, ndetse intambara izaba igiye kuvuka? Twikomeje amajije n'akanga kwa Cyusa, ibintu biturutse mu majije n'akanga kwa Cyusa, naho ibintu bikomeje kuba byagorana cyane, ndetse uwita Cyusa nawe akomeje kugenda agira imyitwarire idasanzwe, ndetse benshi muri kugenda mubabazwa n'imyitwarire Cyusa ari kugenda yerekana, dore ko mumaze kubona ko Cyusa yamajije kubwira Iribagiza ati: "Ngiye kuba nafata urugendo, hari ahantu ugiye kuba najya." Gusanga navuga ko bita Cyusa yanze kuba yabwiza Iribagiza ukuri ngo amubwire ngo ngiye ahanga. Gusa twese turabizi yuko ahantu Cyusa agiye kuba yakwibana n'inshoreke. Gusa mugiye kubona akanga uwo bita Iribagiza nawe agiye kuba yagira agahinda gakomeye cyane, ndetse Iribagiza ashobora kuba yagira agahinda kakagira ingaruka ku mwana. Ngira ngo ku bantu mubizi, murabizi ko umubyeyi iyo atwite akagira agahinda, n'umwana we ashobora kuvuka afite agahinda, ku buryo ushobora kubyara umwana ugasanga umwana ntajya avuga, ugasanga ubyaye umwana uhora witonze, umwana uhora wigunze. Navuga ko rero aricyo kintu gishobora kuba kizaba kuri Iribagiza, ubundi Iribagiza akabyara umwana utameze neza, akazabyara umwana ufite agahinda, kubera ko mukunda kubona ko Iribagiza akunda kurira. Kuva Iribagiza yagira gutya akaba impumyi, mwabonye ibinango bita Cyusa yagiye amukorera, ndetse mwabonye ko Cyusa yageze aho akarenga no ku isezerano yamuhaye. Ese noneho bizagenda bite kanga bita Iribagiza? Nzi ko bahamagara mama Cyusa, ubundi bakamubwira ubugome bwose ndetse n'imyitwarire Cyusa ari kugenda agaragaza muri ino minsi. Njya mwabonye ko Cyusa yagize gutya akazana inshoreke ye ndetse akayizana Iribagiza abyumva. Mwabonye ko ahangaha bita Cyusa ibintu yakoraga yabikoreye yabigambiriye, ndetse yabikora agira ari kugira ngo ababaze Iribagiza. Ese noneho bigiye kuba abyaye bite ko Cyusa agiye kuba yagira gutya agasiga Iribagiza, Cyusa agiye kugenda, kandi muri kubona ko Iribagiza akeneye umuntu umuba hafi, ndetse Iribagiza akeneye umuntu ukomeza kugenda amwitaho isaha ku yindi, kuko muri kubona ko ibintu biri kuba kuri Iribagiza ari ibintu bidasanzwe, kandi Iribagiza afite agahinda kenshi ku buryo ashaka umuntu umwitaho, umuba hafi, ndetse umuntu ukomeza kugenda amuhumuriza. amuhumuriza, amubwira yuko bizacamo, ariko uri kubona ko ngo bita Cyusa ari kugenda amugaragariza umutima mubi, ndetse Cyusa ari kugenda amwereka yuko atakimukunda. Ese noneho bizagenda gute? Bizarangira gute? Nawe amatsiko ni menshi, gusa mugiye kubona uduce tugiye gutangira kuza, noneho tugiye kuza tubisana, ndetse kuri benshi muri mwibaza muvuga ati: "Ese Iribagiza azahumuka? Ese Iribagiza bizagenda bite?" Gusa mugiye kubona ko Iribagiza agiye kuba yakongera kureba, ndetse Iribagiza agiye kuba yabona umuti ahumuke. Benshi mwagiye mumbaza ati: "Se bizagenda gute kugira ngo Iribagiza ahumuke?" Gusa ngiye kubabwira ko ahanga uwo bita dogiteri yabashije kuba yagira gutyo, ubundi akamuzanira umuti, ubundi Iribagiza akabasha kuba yawushyira mu maso, ubundi akongera agahumuka, ubundi akongera akareba. Ese bizagenda bite? Noneho Fabiola nawe akamenye yuko kuroga Iribagiza ngo ahume noneho ntacyo byatwaye, ndetse Iribagiza yongeye agahumuka. Ese Iribagiza naramuka amenye yuko umuntu wamuroze akabimumya ari Fabiola, noneho bizagenda bite? Kangaha ibintu bizaba bihinduye isura, ndetse Iribagiza nawe azabasha kuba yajya mu rukiko, ubundi agashinja Rugemwe, ubundi Rugemwe akabasha kuba yahanigwa ibyaha byose yakoze, ubundi Rugemwe akabasha kuba yajyanwa muri gereza, ubundi agahanigwa ibyaha byose yakoze ndetse n'ubugome bwose yagiye akorera Iribagiza ndetse n'umuryango we. Ese bigiye kuba byagenda bite? Ko navuga ko Rugemwe ari gukomeza kugenda yongera case, ndetse Rugemwe ari gukomeza kugenda yongera ibyaha byagira gutya agashimuta. Ngira ngo nacyo murakizi yuko ari icyaha gihanirwa n'amategeko, kugira gutyo ugashimuta, murabizi ko bitemewe. Numva ko uranga uwita Rugemwe ari kugenda akora ibyaha bitandukanye, ndetse Rugemwe akomeje kugenda yongera icyaha. Ese bizagenda gute? Bizarangira gute? Nawe amatsiko ni menshi, gusa mbabwira yuko agace kagiye kuza, ndetse igiye kuba yatangira kugana ku musozi. Kubona mukomeza kugenda mwibaza ati: "Zizarangira ryari? Bizagenda gute?" Mugiye kubona ko bigiye kuba byagenda neza, ndetse igiye kuba yagana ku musozo. Komereje nkomeje kubona kango bita Emirates na Anita, ibintu bitoroshye. Nkomeje kubona ko Emirates na Anita ubukene bubamere nabi, ngira ngo bunye kwanga bita Emira ari kuvuga ati: "Nta mafaranga dufite ngo wenda tubashe kuba twacika duva aha ngaha tugende, kube ko aha ngaha arashobora kuba yahadusanga, ubona kongera kuba yatugirira nabi." Uri kubona kanga ibintu bitoroshye. Uri kubona kanga bita Anita nawe akomeje kugenda abwira Emira ati: "Ibyo twacamo byose nzaguma ngukunda." Urumva kanga bita Anita akunda Emile ku rwego rudasanzwe, ndetse nta n'umuntu kuri iyi si hari ukimeze gutya. Ese mbabaza akabazo gato, urukundo nk'uru nguru ruracyabaho? Kubona umuntu ugukunda ukennye biracyabaho? Atari byandi by'abakobwa b'i Kigali agukunda ufite amafaranga, yishakira ibiceri, ngira ngo ibyo byose murabizi bya hit and run. Ariko uri kubona ko uno mukobwa ngo ni Anita akunda Emile bidasanzwe cyane. Ku bantu rimwe nkubisha kugenda mubaza ati: "Se Anita ndetse na Emile barakundana koko, cyangwa ni ibya filime, ko tubona ibintu bakina koko ari baba bakina koko bakundana, kandi baba bigaragara no mu maso yabo ko basanzwe bakundana? Ese n'ubusanzwe barakundana, cyangwa ni ibya filime?" Ku bantu mwagiye mubaza icyo kibazo, ndagira ngo mukande kuri subscribe kugira ngo ku munsi nzabateguraho video tujya kubaganiza n'ibindi byinshi mwagiye mubaza tukabisobanukirwa kuri ino filime z'umusaraba. Ndagira ngo rero muzabashe kuba mubireba. Mbabwira ati rero ni nanga nshojeje anjye mwabanye kuri mbikuru, mbashimira, babwira ko mwakoze cyane kunkurikirana. Ciao ciao. Umusaraba, inzira y'umusaraba.